Muraho. Rushishi rwagendeye ku mugongo w'inzovu. So the ant was on the back of the elephant. Hanyuma bigeze ku kiraro inzovu ikandagiye ku kiraro kiravunika. And when the elephant was on the bridge broke. Rushishi rugeze muri karitsiye rutangira gutanga ubuhamya. And then when the ant was in the village, he started to testify. Ruti njyewe n'inzovu twavunye kiraro. Saying that me and the elephant we broke the bridge. Haleluya. Njyewe n'Imana rero twakoze ibitangaza. This means me together with God we performed the miracles. Nibya nyine by'umuzimu arira ku munyagasani kwa gatanu twagiye mu rugendo rw'ivugabutumwa Nyabihu. So it was on Friday I did the journey of witness to Nyabihu district. Akubera ko cya giterane gishize ku Ituze Garden hari urubyiruko rwaturutse Nyabihu twari dufite gahunda yo kujya kubasura ngo tusangire ubutumwa bwiza. So you remember the conference we had at Ituze Garden, there were a number of youth from Nyabihu. So we decided to visit them at their place. Hanyuma bigeze mu gitondo ariko umuvandimwe uranyoboyeyo hari n'indi tsinda ry'abantu basenga b'abanyamasengesho twagize gahunda yo kuza guhura. So in the morning we even visited the other group of prayers. Hanyuma tubanzayo tugezeyo dusanga ibintu byacitse abantu bari buzuye agasare bakoreragamo ku buryo no kugira ngo tubone umwanya twategereje iminota 20. So we went there and people were filled the small hall and we were able to wait 20 minutes outside. Ariko cyari kibateranyije aho ngaho no kugira ngo bumve ubuhanuzi bumve icyo Imana bashakaho. But the reason of their gathering was the prophecy and to hear what God wishes for their lives. Bavugaga mu ndimi nyinshi cyane bahanura ibyiza muri make byari bikomeye cyane. So they had been prophesying, even speaking in tongues. It was actually the fire. Natangiye kumva ntarese aba bantu barumva ubutumwa ra. So and I was wondering, are these people ready to listen? Ariko burya imbunda naho yarashishwa n'akana n'agakecuru n'umusoro ufite ibigango ntabwo ari ubushobozi bw'uwo muntu bwica ubwo imbunda ubwayo ifite ubushobozi bwo kwica. So but again, if it is used by an old man, a strong one or young, itself has the power to kill, not the one who uses. Baduhaye umwanya rero baduha umwanya wose. So they gave us enough time. Mu by'ukuri twize icyaha twiga n'agakiza. So we learned about sin and the salvation. Ariko bavandimwe byari ibintu ngiye kuva nabaho imyaka maze nakira agakiza nibwo nabonye abantu bafite umutima wo kwakira ijambo ry'Imana nkuko nababonye kandi ari bashyashya. So but actually the time I spent preaching this gospel, these are so amazing with the precious heart to listen and to receive the gospel. Ku buryo banezerewe cyane bati ntimutaha natwe tuti harahandi tugomba kujya muri make bari bagiye kudutwara bugwate. So they were so happy and stopping us to go back home, and we excused ourselves saying that we have another appointment. Rero gusa byanyeretse ukuntu urebye uje ugasanga hano ukuntu twuzuye ahangaha hari abantu bandi bari mwirimbi bari gupfa wagira ngo rwose nta cyabaye koko. So but it gave me this heart or this image of you gathering here as if you don't know that some people are dying in different places. Imana tugira ubuntu rero ariko bene data urukundo Imana yadukunze no kugira ngo tubwirize ubutumwa bwiza n'abandi bantu bave mu rupfu bagere mu bugingo. So we received much grace, and you remember that God saved us so that he uses us to even save some other ones from hell to heaven. Tuvuye aho ngaho rero twayisubiye muri rwa rubyiruko nabo twasanze badutegereje n'umutima ukunze nabo dusangira ijambo ry'Imana. So from that area we joined the group of youth, and they were very happy and ready to listen.
rero ndashimira Imana ko yaduhaye uwo mwanya wo kugira ngo dutange umutuvura urupfu. So I thank God that He gave us that chance to give the medicine of this problem of death. Kandi sibo gusa bungutse ahubwo natwe twarungutse. Not only them who benefited, but even we who preached, we benefited a lot. Ubu ndanezerewe. I'm happy. Ariko ntabwo nezerewe ubu ngubu gusa ahubwo kuva nakira agakiza ni umuntu unezere ku isi yose. So not only now, but since I received the salvation, I think I'm the happiest in the world. Ntabwo ari byende byo kwitera amajeki, niba kubaza umuntu unezerewe uzavuga ko Theoneste ari umuntu unezere ku isi yose. So it's not to pretend. If someone asks you the happiest man in the world, you just answer saying Theoneste is the one. Suko dufite ibya mirenge. Not only not about the wealth we have, ahubwo hari nibyo tubura byinshi cyane. But because we are even lacking in many things. Ariko ubutumwa bwiza Imana yaduhaye nibwo ubutuzanira umunezero ugasabagira hose kuryo nabatubona babona tunezerewe. But the gospel God gave us, it is the only reason for us to be happy. It even appears to the people that we are happy. Ntabwo nabona kubera uko nezerewe nabuze uko mvuga. So because of the joy I'm lacking the words. Ariko bavandimwe mureke duhagurukiye hamwe tubwirize ubutumwa bwiza kugira ngo abantu bakizwe be kujya mu muriro. But dear brethren, let us stand together and we preach the gospel to save many from hell. Haleluya. Ubona aravuga ngo haleluya bose bakazamuka bakajya mu bicu ariko iyacu irakonje. So the ones I'm talking about, whenever you say hallelujah, they all shout answering, but you are quiet answering. Ntekereza ko nko mu mwaka uri imbere naho tuzadufiteyo itorero tugenda twisanzuye. I have a dream that in the next year we shall have a church there, so that we visit the place happily. Mwitegure rero. Be ready for that. Murakoze cyane. Thank you very much.